ariko wawe ibyamubayeho wabyumvise cyangwa inde inde platini se sha ariko buriya aho kugira ngo ugumane n'umuntu mutumvikana uzanaho ibibazo buriya ibyiza nuko mutandukane mugeze amerwe mugatandukana mu mahoro so ntakundi nizere ko ari bumere neza n'umudamu wenyine ubwo akamera neza naho hagiye siko se niko bigenda bro aramera neza ariko uzi ikibazo gihari se aha thank you so much abantu batangiye kugera kwa punda ati mugende mukore subscribe kabisa uzi ikibazo gihari cyabayeho ikibazo ni iki ngiki cyabayeho uyu mujene yarabihakanye noneho twari dufite amakuru ejo bundi akimara kujya mu rukiko amakuru turayazana ariko umutipe yahise yiha igihe noneho ndeba ukuntu akati y'igihe abita abanyabinyoma kandi mfite imyanzuro yo mu rukiko n'amasaha barusomeye mbifite ndavuga mbega umugabo mbega abagabo baburana amahugu noneho ngira ngo mwabonye ko nakoze twitter navuze nemeye nahise mfata imyanzuro y'urukiko mpita nyatakinga ku nkuru yo ku gihe ndavuga se igihe urabagira abasazi ibi ni ibiki dufite aha ni beza bakuri twitter ahita ahungara agenda gutandukana ni ibintu bisanzwe abantu baratandukana na perezida se ntatandukana n'umugore we kanzwe umuntu usanzwe ariko kubera iki kubigira ubwiru nyine hari igihe mwaba mwaburekinze hari igihe ubureking sitori wenda ataraba komforobe hafi yo kuyivugaho cyangwa se nyine wenda n'amakuru wenda abasangiza ataraba avelebo so gusa ubwo wabigenza ute wowe imana baradutengushye ibyatubayeho mu nkuru ya platini ye batandukanye ariko nshimishijwe n'uko amategeko yo mu rwanda akora neza vurema nshimishijwe n'uko babikurikije neza uriya mutipiri iriya nzu y'akayisigarana umudamu ntibayipasure kiriya kintu ngiye nacyishimiye kabisa that was amazing by the way imitungo ni danje abakobwa i kigali basigaye ni urubuga ngo bari kuri operasiyo umuhungu wujije inzu ahita amutega inda kugabane ni wanga bimeneke so kuba inzu bayigize kuri abinisaba kabisa kuba bayimureke ariko nanone godfather nanone gusezerana n'umugore imitungo mugasezerana ngo imitungo iva ngo imitungo ntimuvange imitungo nabyo it's willed ntabwo bisa neza ntabwo uba ukunda uwo muntu ahubwo nyine njye numva nta kibazo rwose ugiye gushaka umugore mujye muvanga imitungo ariko bite bya wowe uri kudushishikariza uretse ko ikindi bahati kuri iyi kesi njye nkurikije ukuntu nari nayisomye nta n'ahantu nari nabonye ko bafitanye ikibazo cy'imitungo njyese from the beginning nari nabonye bwavuze ko n'ubundi inzu zabiye ko nta kibazo cy'imitungo bafite ko bagabanye like I don't know bigeze baserera se nta nubwo baserereye vurema yeah exactly njye ntekereza ko wenda ibintu byo gutekereza ko iyo nzu cyangwa se sinzi ngo imitungo yo mu nzu uburyo bazayigabana ni abantu bo kuri social media cyangwa twebwe wenda tubafana twabishyizeho komenti ariko ntekereza ko from the beginning bo n'ubundi bari bafite like mutual understanding bafite ibintu bo ubwabo wenda bumvikanye bakavuga bati uzasigarana ibi nanjye nzajyana ibisoro igisigaye tugomba kujya mu mategeko tukabisinya kandi urumva iyo mujya mu mategeko it has to go through the process so niba process iriya ari divorce ni uko bigenda ariko ntabwo ngewe nagize imbere nabanje kugira ngo wenda barashwanye batumvikana ku mitungo ariko nkurikije ukuntu nagiye mbibona mu nkuru mwagiye mwandika nabonye ngewe n'ubundi uredi bari bafite ukuntu bumvikana Ernesto dufite punda ati ari mu bantu bakurikiye iriya nkuru kuko iriya nkuru nyikurikira umuntu ubundi hari ukuntu gukurikira inkuru ngewe gukurikira inkuru kuko ntari mu rwanda ikintu cya mbere mpita nkora muri posibure nkamenya umunyamakuru mu rwanda uri kuri iyo nkuru uri kuyigendaho cyangwa uyifite umuntu wagiye kuri iyi nkuru kurusha abandi ni pondati kuko no mu rukundo no mu rukiko kuko niwe yari umunyamakuru wo ku gihe icyo gihe yari agikorera igihe ubu ngubu yacyuye igihe yarayikurikiye cyane twishimiye no kumumenya ahubwo ntabwo ari umuzi ndamwita umunyamakuru se mushya yabashye gukorera no isura iri famiye ariko ntabwo nari nzi ko yitwa pundati nawe yigurisha nk'udandaza amagara isura yarayigurisha arapostinga koko yitwa pundati yitwa we pundati ari muri yutiyo mike ngwino uvugane na sobuje ahangaha ngwino uvugane n'abarigendi sha
Ngwino ngwino njya kumenyekanisha ku banyamakuru ba babaka nukanda burizi jimbabarire jimbabarire uragira ngo uragira ngo ushobora uragira ngo uragira ngo punda tena ku mutinzwe punda ati kuko waruru kuvuga vuga vugiramo uze gufungura mikro yawe punda ati yakoreye ku Nyarwanda ava ku Nyarwanda ajya kugihe bamurambagije bamwambura Nyarwanda agezeyo none naho ngo yavuye ngo yagiye kwikorera uyu ntashobotse niko nayo fungu uyu nguye abanje gukora ku Nyarwanda Ernesto ava ku Nyarwanda ajya kugihe ese mbere yo kujya ku Nyarwanda akora igihe kinyamakuru Isango Star uva ku Isango Star kwanda tanga umwirondoro w'abantu bamenye ko makuru giye kujya udatari igiho 2014 natangiye kaminuza y'u Rwanda nandika mu giswahili mu kinyamakuru cya Sivanos Karimena kitwaga Habari Leo cyaje ku namenye ko byagenze ngeze 2017 nandika mu cyongereza kwamamaza umukandida wa RPS Inkotanyi Paul Kagame icyo gihe nandika mu kinyamakuru byo hanze twandika inkuru ziri positive zitaka u Rwanda 2018 joininga Paxpress mu muryango w'abakuru mu Rwanda bigenzura niyo ni jo barayi Paxpress mu muntu kuri kitangaza mu Rwanda barayi baramizeye kutereza wa muri biryogo eh baramizeye kutere ntabwo tukumva neza ntabwo kute ntakite ngiye nambaye ndimo ndavugira hanze nibya byumufite mu menyo ngo urashaka kuburanga komeza amapareyo rwa wena komeza komeza eh ubwo na joininze Paxpress 2017 kwandikaga inkuru n'ubundi z'amatora hari mu gihe cya campaign ariko nanandika inkuru z'icyongereza nanandika ibinyamakuru byo hanze kuko ari access mfite ku ma website yo hanze mpuzamahanga mu cyongereza gusa nagiye mbura mu mwanya kuko twabikoraga bakatwishyurira inkuru imwe nyuma njya kuri job center ya Solange Janone ku nkuru z'ubukungu umwaka umwe none joining Isango Star muri documentaire nasimbuye mwana afunze muri Isango subanukirwa njya muri Sunday night nkora mu makuru na social media z'Isango Star y'igihe zishinzwe kuko nasanze batazi social media icyo ari cyo umwe mu bantu bahinduye social media z'inyamakuru mu Rwanda icyo gihe ntabwo bari bazi ko ari akazi nasanze Isango Star nta munyamakuru uhemberwa gukoresha social media ndaba traininga mbereka ko bishoboka dufungura ama Twitter ama Instagram ama Facebook birakunda n'ama YouTube ubwo nyuma 2019 nibwo narangije kaminuza y'u Rwanda ihuye niwe na gadetinze muri kaminuza mu ishami ry'itangazamakuru n'itumanaho ndangije isi bitangira 2020 nk'akazi the choice na sana choice na social media zabo na tele 2021 nyarwanda irantwara ndakora isibo irongerera hangarura ku mafaranga tubadupa amafaranga yenshi nyarwanda irongerera antwara bakunyarwanda njya kugiye ariko ndi kugiye nabwo nyine isibo radio yatangiye banshya mu cyo kigano cya isibo radio nibyo ngibyo igiye mpava nshinga cyano yanyu twa Pundit TV show ngo Pundit nishimwe kumumenya ndumva yarakoranye n'abantu nka Silvanus Karemera Ismael nanjye twarakoranye ndi muwe mu bantu bazi igiswahili hano mu Rwanda nagaruka ikintu ariko ndumva ntabwo wakandika mu kiswahili yo muri politiki utakiye ndakiye iyi kawutindi rero niyo yakurikiye inkuru ya Platini n'itandukana ry'umugore we kumanza ariwe wanapimye na DNA yabo so nani cyo nyuma y'atibwo ariko kuva mu ntangiye kugera fungu nabyo byongera eh nabyo aha inkuru ya Platini so niwe wayikurikiye so Ernesto twari turaho ngaho rero ndi kuvuga uyu mutipe ni inkuru ya ntuza ya Platini ya so iyi inkuru ya Platini abahungu turugarijwe ariko muri kugarizwa Platini ku rundi ruhande njyewe ntabwo according muze kumbabarira na Platini azaziye abyihanganire hari giye ukurira makuru ukabona yo takagombye kubona ngiye w'inkuru ya Platini ntabwo yigeze imbabaza ntabwo inkuru ya Platini yigeze ntabwo yigeze imbabaza kuko ngiyewe nari mfite izindi nkuru za Platini urukumva ni ukuvuga ngo nawe ntashobotse ku ruhande rwanjye ntabwo ashobotse nawe ntiyari ashobotse n'uburyo yahuye n'uriya mukobwa byonyine n'uburyo yahuye n'uriya yita umugore we nabyo ntabwo byari bifututse so rero na nyine byagombaga kugenda kuri byagenze by the way ntabwo ndi bwinjire ndepo
ariko nyine ku rundi ruhande the guy nyine uko baciye urubanza ngiye byanshimishije buriya ku abakobwa benshi barabidukora ugasanga umuntu akoze bakoze ubukwe umukobwa ntabyo yitayeho aje afite umwana wundi munda kuriya yahagera gahunda ye ariyo kugira ngo mugabane iyo mitungo wavunikiye wenyine so ariko nyine namwe mwaba wabisobanukiye murayo katuniki niki ntabwo mfite byinshi byo kubivugaho niko bimeze bikira Maria wiseka nuko kubimeze ibintu nakasa mutwe ese godi fada kuri uko leta y'umuzi bwo muri make bashaka kunyama kuri wandika ibimeze content ntufite nimero ya so ya boss wabo sinyiguhaye se kuri WhatsApp wayohereje eh kanze nguhe nimero ye nayo kandi nabafite iya barakwandikira eh nare yarabyoroshye na yahe makuru agezweho rero nimutubwire dore space birangaha yamaze kugira abantu baba baje nimuyirambure nibaze ama squad divorce bizagenda gute uri amurezagenda gute naye n'inkuru y'ikigo ntago nakwishya bro nta nkuru yindi trendinga mu mujyi wa Kigali cyose kano kanga bizagenda gute bizagenda gute ariko se byabite byawe uyu mugore amakuru mfite si wowe utubwiye ko uri amugore wa platinum agiye kujyana n'umugabo we wundi uri erega uri amukobwa ya breaking the record niwe muntu watunze abagabo babiri mu gihugu buriya nuko bidashoboka ariko abakobwa mu Rwanda bakabaye batwara uyu mugore mu nkiko niwe muntu abagabo mu Rwanda ni bake muri ufite miliyari ebyiri gusa so kubona umuntu uramukobwa mu bagabo babuze we yiharira abagabo babiri izuba riva agafata akabatunga abagabo babiri mu rugo ibintu biratangaje uyu mukobwa abantu babuze abagabo we ariharira abagabo babiri uziko dusubiye iyi nkuru inyuma umugore wa platini yari ihena ziritse indi nuvuga ngo yaryaga platini aryari uriya mutipe no kujya nibyo ntimuseke birababaje uziko ariko izi story uriya mukobwa afata uriya muhungu avuga ati sheri platini ati karame bebe urabago ni umugore atwite ati ndi kumva nashaka kukureba urashaka iki ndashaka kuba my cousin tukajyana ku gisenyi ku mazi platini agafata imodoka akabaha amafaranga akabishyura hoteli ku gisenyi akajyana cousin ku gisenyi nyine byarabaye platini akajya mbwira boyfriend merci beaucoup ya naza karamushimira bro nukuri thank you for being there for me kwita ku mudamu wanjye atwite kumbe umusenzi ari kwita ku ndayesha ugati ko kapfa we umwana wanjye byarabaye nukuvuga ngo uko byagenze platini buriya nicyo kintu cyabaje platini kurusha n'ibindi ntabwo ari uko yamuryaga umugore atwite yaramubwiraga ati sheri indi iri kuntegeka kujyana na uriya mutipe ntabwo nshaka kuvuga izina rye ati iri kuntegeka kujyana nawe ku gisenyi ku mazi tukicara ku mucanga niwe nshaka kureba platini ati yo mbega umudamu utwite akunda abavandimwe be urukumva uriya mutipe platini yateguye imodoka abishyurira hoteli muri sere n'iminsi ngo niba ari ine urimo kumva ibyumba bibiri ariko urukumva amafaranga y'icyumba kimwe yapfuye ubusa urumva abohereza ku gisenyi bro agezeyo ubundi platini arashimira bofe thank you so much urumva ku bitaro amakuru mfite umwana avuka ubombi bari bahari platini aravuga ati dore nashatse mu muryango ufite abavandimwe beza kabisa bakondana kumbe urumva ikintu kinatangaje n'impapuro zo kwa muganga n'izina bise umwana izina rya sekuru w'uyu mutipe ibintu bakoreye platini n'agahomamunwa ariko tugaruke kuri uriya mukozi sekuru wa se w'umwana pana platini sekuru yitwa gute uraje reka usobanure makuru mwabaye mute se twabaho uze kubimbaza platini kutandyamana ntari platini tugaruke we ikibazo nshaka kubaza gatoya tundi tuwenda mukanya ngacaho ko wenda tugakomeza ibyo bya platini nanjye ndaba ndi kumva ariko ngenda nshaka kumubaza kuri YouTube channel ye nayo ni ibiganiro ni stories azajya atubwira we specialite imeze ite kuko hari request ngiye nashakaga kumwisabira niba bikunda ariko yabanza mbwire niba nta kibazo channel yanjye ni ibintu bine ni entertainment documentary breaking and lifestyle
ubwo ni nidagaduro amakuru ya breaking ibyegeranyo n'ubuzima busanzwe lifestyle no kuvuga ngo umuntu yiteje imbere umuntu udushya runaka n'izo nkuru ari ku gusese ngo zenge akenshi nibwo nzwe n'inkuru z'umucukumbuzi nyine nk'izi ngizi ziba arakasa mutwambwa n'abwo dufata. Ah okay. Sinje nashaka kwisabira ndumva ave ndumva wenda usibyo nda specialist wenda cyangwa se wenda ubuhanga uzaje ubikora na butandukanye n'ubwo wenda ariko ndumva screen match the same wenda niza banda ahubwo nje nashaka gusaba hari nko kuri Spotify tugira playlist yitwa Visit Rwanda ni playlist tubona indirimbo nshyashya ziba zasohotse like y'icyumweru kirangiye nyirayo arayapudetinga agashyiraho indirimbo so bigatuma n'abantu bari hanze tubasha kubona kumenya indirimbo so if you can do the same nko kuri YouTube yawe simbizi ntabwo ari ngombwa wenda ko uzajya ukora playlist ariko byibura buri cyumweru umuntu ku buryo amenyera ko ashobora kuza kuri YouTube yawe akamenya akabona indirimbo icumi zasohotse si ngombwa ko ziba ari nziza si na ngombwa ko utoranya ukazishyiraho nubwo zaba ari icumi nubwo zaba ari mirongo itatu cyangwa se amazina ku buryo umuntu ashobora kuza akayicekingaho akayiyumvira yayikunda akayidawunlodinga cyangwa se akayisevinga biradufasha kuko hari nk'igihe indirimbo dusanga imaze nk'amezi abiri mu Rwanda ugasanga ntabwo wayimenye kubera ko nta abahanzi benshi baba batabashobora no kuzaplodinga wenda kuri za Spotify niki so ngira ngo iyo nayo ni content abantu dukeneye wenda ishobora kuba idatwika cyane ariko turayikeneye so bibaye nta kintu bibangiriza mwazayongera muri wa gatanu nzajya nkora akaganiro k'iminota nka cumi n'itanu k'izo ndirimbo ntugire ikibazo indirimbo z'iminota ibiri cyangwa iminota n'igice nzajya mbikora buri wa gatanu k'indirimbo nshyashya brand new song zose zari zose nzajya mbikora rwose nta kibazo. Thank you. Welcome. Ernest Rabigize Serigi. Oya Godfather, njemba nisabira mana. Ese wowe urumva? Ije wowe ushaka gutwika gusa njemba nisabira mana. Okay, nanya kiboxi ndajya mbiko. Ready? Yeah, ndabirangiza. Budadi, hano hari umuntu wakwandikiye kandi ibintu uyu mugabo yanditse. Ni seminari. Yanditse ngo mbariza punda ati ko YouTube itakishyura aba content creator no mu Rwanda ateganya gute kuzamuka akoresheje uriya murongo subiza ibyo bibazo bo mu kwezi kwa 12 dufite breaking nzayikora ikiganiro ejo ntabwo aba YouTubers bo mu Rwanda babana bizi n'aba content creators ntabwo bari babimenya the breaking nshyashya ije ivuye ku yobozi bwa YouTube mu kwezi kwa 12 ads cyangwa se amatangazo muri East Africa azaba yagarutse mu bihugu byose n'u Rwanda uri urabizi ko tumaze igihe tuberekarama cyane mu kwa 12 ad location y'u Rwanda izaba yamatsikona ads cyo ni kimwe ubwo urumva ads nimba zije nakuri kigano kikarebwa nzagaminga nzinkiza nyine ubwo kuri YouTube abantu basora 40% nabyo turacyakora ubuvugizi kugira ngo leta y'u Rwanda tuvuganire mu gishanga cya San Francisco muri Google muri Google barebe ukuntu bakinywa nizamba cyangwa se imisoro tuyitanye mu Rwanda wenda nka 20% na Amerika tuye 10% ariko ad niziza nicyo kibazo cyatugongaga abareba ibintu byanjye bari hanze abari mu Rwanda bizajya byinjiza icyo ni kimwe cya kabiri ifite amasosiyete namamariza Godfather warabizi Tamako ndi brand ambassador wayo ndayamamariza Sony education ni batanga amabwire hanze za Cambodia na Nigeria ndo mamariza n'abandi bazagenda bazana ngiye nizera Imana ko ntacyo gashoboka nubwo buryo kubera Imana birashoboka nyine no kuba abantu bahubutse ibikorwa byanjye abakunda ibikorwa byanjye ntabwo ushobora kuzana kwizera Imana mu mwikuri isoko ry'umurimo urakora ntabwo kwizera Imana se Imana iyo uri kumana Imana utayizera kuri umurimo ntabwo wazamo nabwo kwizera Imana my friend kwanza reka tunagaruke urakoze cyane urakoze kugisubiza reka tugaruke kuri ku nkuru zishushye tugaruke kuri platine tugaruke kuri platine bari kumaza nimba nyuzwe kubyo musubije harya yabafite wenda yanyuzwe yanyuzwe erega wese kuri nshabiranya ko amakuru yafite ko n'uburyo cyangwa se ni mbaza ntabwo nari nimero yanjye iriho ya WhatsApp niri iriho ni WhatsApp uri umuhanga nzi ko uzabikora bigakunda reka tugaruke kuri platine nawe uzamfashe mane ntuzanerera ntagufasha se ubungubu sinakoze iyi space kugira ngo ngufashe umwana muto nibyo ngushimira nyine Imana iguhe umugisha kandi wambara neza anyway reka tugaruke
tugaruke kuri platini. Eh, tugaruke kuri platini rero. Yego. Platini ngiye ndashaka kumugira inama. Narongora ura mukozi we. Abwo nkubeye. Washyize amabanga hanze. Urumva? Platini akamureka kuko Platini tugiye gusubira inyuma. Platini yari umumotsi muri ruri ya rugo. Yarafite no kuvuga ngo Platini urimo kumva? We yari umushumba. Ya nuva ngo we yaratunze umugore yaratunze urugo rufite umugabo. Yari umu sponsor. Yari umutera nkunga. Yari yarashatse mani ariko ashaka nabo. Akorera abantu bukwe abubakira inzu urumva? None rarokotse. Bamuterera inda arabarerera. Utazi narashatse azirina arabyaye niko mu Rwanda wacu umugani. Uravuze? Utazize inarashatse azira inarabyaye arije n'ubusaku cyangwa akazuguzaro ntago Platini yigeze ashaka gute kandi ni kuvuga ngo ibi bintu tugiye kureba hari misomo muri ibintu bya Platini. Hari misomo rikomeye. Yego. Yakoze ubukwe. Akorana ubukwe n'umwana utwite n'umugore utwite. Yego. Yamubyara we. Urumva? Azanye umugore utwite inda yamubyara we. Wibuke ntabwo yamuzanye gusa ahubwo yazanye n'umugore. I mean namubyara we yaramuzanye. Kuko ra mutipe yigeze kuba kwa Platini. Yego. Ni inshuti y'umuryango ya hafi. Yari inshuti y'umuryango ya hafi. Ahubwo tugaruke kuri uyu mukozi. Watanze nyirabuja. Uyu mukozi Platini amurongore. Amushimira se. Amushimira. Eh. Iyo Platini atagira uyu mukozi mu rugo, eh. Platini ya masaha aba anyuzwe n'urugo arera umwana n'umugabo. Aba bana namukiye wawe mu rugo. Kandi ikintu kibabaje ntabwo Platini. Bro. Ntabwo inshingano z'urugo yazifatanyaga namukiye wawe. Yarirwarizaga ashaka agatunga umugabo agatunga urugo rufite umugabo kuko ni umukozi uramuvanimwe n'umukozi cyane hanyuma warutubwiye ko Platini nako umugore wa Platini wahoze ari umugore we oya turamwita umugore wese kandi arafite yarashatse afite undi mugabo n'uko amategeko miranga nyine bari barasezeranye n'ubwo ntabwo ari amategeko ariyo bivuga ko bamaze gutandukana burundu isezerano ryabo ryateshejwe agaciro. Niba nkumvishe neza utubwiye ko umugore wa Platini n'umugabo we wa mbere ntabwo se yigeze abo wa nyuma oya. Ubwo se abagabo tuzabatandukanya gute turatuvuga uriya mugore ubundi yakuye breki uwahoze ari umugabo hatarabaho gatanya niko mukenywa cyane niwe watunze abagabo babiri mu nzu icyarimwe. Ariko arashoboye cyane ubwo se yabapevera gate. Anyway, amakuru mpaye ngo bagiye kwimukira muri Canada n'umugabo wa mbere. Erega ntabwo bigeze batandukana nibyo? Punda. Niba nkumvishe neza ngo uriya mugabo wa mbere uriya wiyita mubyara we ngo agiye kwimurira umugore uwahoze ari umugore wa Platini muri Canada. Ese uyu mukananzu yuko adasubiza cyangwa ntabwo amakuru araba confirmed ku buryo wayavugaho. We Punda ati ndakumva brother uri bize. Oya, nuko bari bakije ikimoteri ahantu nanicaye mu hoteli nanicayemo twari tuvuye gushingura bakije ikimoteri cyabo ariko gihe nabo ni bize ndimo ndumva baciye igiki bakije moteri supporting amashanyarazi ni hoteli nanicayemo. Nari nkubajije ngo uriya mugore wa Platini ngo we n'umugabo we wa mbere bagiye kwimukira muri Canada. Yego, niyo ndimo ndakurikirana ejo nka saa sita ndaba nabonye ijana ku ijana ry'amakuru yose n'amatariki n'ukuntu bizagenda byose nibwo nimbona amakuru yose ndahita mbirekura nawe ndahita nkurabura urumva mfite nka
n'umwana wabo numva ko bisaba nyine gushaka makuru yose n'umwana wabo nyine inzira byakemo uko umugore ni nawe winjinze kugira gatanya yihute eh Rati nyayo rabyanga sha kubana mu mahoro nyine yowe uretse gato Platini yaragishaka kuba umwenda habiri ye yashaka amahoro ntago yashaka kwisenyera ariko umugore wabwiye ati reka tugerageze dore ukuri nuko nguko niyo mpamvu niyo nzitaga banywa ariko ejo saa sita ndaba nabonye amakuru nongera ikibazo nzakora ikiganiro kirambuye nzakurabura na space nzaba mari nari ambasada zamuka ambasada nibo hano hari umuntu ngo yitwa ambasada ngo uyu ngo yabaye kwa Platini Platini nyine baramuhemukiye ikindi ahubwo wasanga n'ubundi uriya mutipe akishyayo kandi babana ambasada uzamuke rero uvuga ngo ibi bintu ariko se nta mpamvu yo kumushinyagurira ariko baravuga ngo umugabo ahaguye undarenza utwatsi reka turenze utwatsi kuri ntuza kuri Platini ariko tumwe na felicitation kuko inzu yaruhiye inzu yaririmbiye iriya nzu ya Platini my friend ntago Platini wabo ntago bacuruzaga kenkayeri ku buryo arafite amafaranga yo kugura ikibanza uriya mutipe yahereye hasi amafaranga muri bikaza primisi guma uyu mutipe yarihirinze mugenzi we ariko ubungu bameze sawa ubungu afite vize imutwara muri Amerika za Canada arazifite ajya kureba match ya Manchester United mu Bwongereza gataha urabeshya match ya Man yigeze gukinamo inange yakoze nkuru nkiri kugiye yari yagiye kureba match gusa mu Bwongereza bavuga ngo zari inzozi zitwaraganuye n'uza gusakinya nyuma no kugira hari ajya muri mu Bwongereza kureba match ya Man bose gataha afite amafaranga bro yarizigamye n'ubuseruzi gukora mu mugabo uri gukora urabeshya yego byarabaye eh bana wakoboye mbangirageza gukora ibyiza bakora ndabigaragaza mani nibyo by'ubucukumbuzi ndabikora ariko n'ibyiza byabo ndabigaragaza mani byanze aho ndazikoramo nyine nta kibazo eh ibaba we yenge kujya kwa macha mani arataha rwose ari vakansi nta kintu cyamujyanye mu Bwongereza eh none na perezida muhaye yamugabiye rwose pe urumva ko ari umugisha afite umugisha ndaje nguha ifoto y'umugabo wa Oliver ya mbere Imana nguha umugisha kabisa ariko ubwire Platini agabanya uburaya none se abagabo bose si kimwe buriya ko nawe ni indaya oya ubundi ngiye impamvu inkuru ya Platini itigeze imbabaza nuko nari mufite ahandi makuru ko nawe adashobotse nyamona bavuga ngo umwami yabaga afite abagore abantu bose abami ntibakibaho Platini ngiye mfite amakuru ko yatangaga n'amapase ayahereza abakire afite ukuntu yafataga bari abakobwa n'ibirebire ariko reka ndiye kubivugaho nawe afite ingeso itari nziza nawe yasigaga umugore mu rugo akajya muri ibyo bintu biharemba inyangwa yajyaga ku mama house pate za kabuga n'ibintu by'ubugoryi biri aho ngaho by'ubuwerewere ariyo mpamvu ngewe inkuru ya Platini itigeze imbabaza kuko n'ubundi nari mfite kuzamukoraho inkuru nagomba gukoraho inkuru kuri Platini buriya yari afite ukuntu hari ibikire aho ngaho mu mujyi wa Kigali bifite nazagwiriye ibitsina zijya zifata urumva rero so Platini nk'umuhanzi amakuru mfite Platini nk'umuhanzi urumva abakobwa baba mudururaho nk'amasazi urumva abahanzi biriya bikire byegera aba bahanzi nariye nkuru ndashaka kuzayikora nzayiguha uzayeme tumenye hasi bimenye biyegereza bano bahanzi kuko bazi ko abakobwa baba badururaho ari benshi urimo kumva Platini rero ni umwe mu bahanzi bahakirijwe kuri abo bakire ku buryo yemeye kujya akora ubwo bugoryi akajya afata abo bakobwa akabatangamo pasi ntabwo bigize icyaha Platini urumva iyo yamuryaga akumva aryoshye yaravuga ati bose numvisha hari uburyo hari ubunyunyuzi ngwino wumve agahita azijugunya kandi nabo bakamuha ibi ni ibisanzwe nanjye pasi ndazitanga iyo mbonye hano hari abakobwa bashiki bacu tuba tugomba kubashakira abagabo kugira ngo none sinirirwa namamaza singo connect hano kugira ngo abantu bave mu bugimbi n'ubwangavu iyo ndi kubona abagore tubona abagabo babona abantu bababyaza exactement iyo ngiye ndivuga kuri single connect bura nta kindi mba ndi kuvuga burabona nka single connect mwa bantu mwe single connect mwanjye niyo mpamvu nyamamaza
bagafasha abantu bakava bana bato ni mushaka abagabo ntabwo ari kubaza umuntu akavuga ati oya ntabwo nashaka gusaba nka nemeye mwiba wiba nka nemeye reka kuba umwenda hose baze bamere bashaka abasore bapfumbata n'abagabo bashaka abagore bagenda badivorce bapfumbata bahuzina muze kuri single connect rero single connect bafashe ariko waje kwitegereza urumva ukajya gusanga n'abasore ntabwo bashobotse ukaza gusanga ukabonye umuntu humiranye na Keminiki Keminiki kugira gutya cyesurwa n'umujyi wa nabonye ngo akarere ka niba ari akarere niba ari ubuyobozi bwa Nyarugenge bwafashe Keminiki bufata ikibuye bikubita mu mutwe kubera Keminiki arashyanuka sinzi ibintu yanditse akarere ka Nyarugenge karavuga ngo wa mumotsi we wa mwana utagira indero we niba agiye kuzana ibyangombwa reka arameka aze kubitubwiraho neza nabonye rameki yikomye akarere yikomye Nyarugenge sinzi reka nshyire inkuru aha ngaha mvuze ko ntakwivanga mu bintu bya politike reka nshyire inkuru aha ngaha muyirebe punditi n'iyi nkuru yikoreho aba inzego zisigaye zesurana n'abaturage murebe kuri dashboard nayiguhaye ngiyi inkuru niko rameki nk'umuntu umwe wagiye gukora ubuvugizi ubukorera umu influencer mugenzi wawe iyi nkuru imeze gute ihagaze ite jambo ni ryawe Godfather ndumvikana eh urumvikana tubwire wabanza sukanso bana kugenda bya single connect mbere yo kujya kuri izo nkuru single connect ra make mwana wa mama single connect amahirwe wenda n'abanyarwanda bashira abantu bakoresha imbuga baruhuka uretse gato abantu baruhuka kuko uri mu bantu batera icyugazi abasore baraha kuko amaze kuba umuhungu urumva abantu bakoresha social media amaze kwinubira ko rameki yavuye mu cyiciro cy'abasore akaba yarahindutse umuhungu ahantu anyuze muri karitsiye bose bamwita tonto so rameki rero single connect hari abafite ibibazo nk'ibyawe urumva wirira abantu bafite ibibazo nk'ibyawe batinze mu nzira nyaruka wakabyara we gara single connect ikintu bigusaba ni kimwe no kudownloading application ya single connect wamara kuyidownloadinga rameki uzahasanga abakobwa ba rumari nkwi bameze nkawe cyangwa abakobwa muhuje ikibazo ntabwo ari ikibazo kindi ni ikibazo cy'ubukererwe ni ikibazo cy'ubukererwe buriya hari umuhanzi wamaze imyaka 18 muri Université y'u Rwanda kandi abandi biga imyaka 3 asibira kongera nawe kuba warakererewe mu busore ibingibi urasanga abakobwa nabo barangaye bagatsikererwa mu busore kandi biteguye guhuza na urugwiro icyo bigusaba ni kimwe rameki hari kuri platform ya single connect uragenda ugashyira nk'imyirondoro yawe indesho yawe imyaka y'ubukure ubwo ni bwa bukererwe mvuga uzahasanga n'umukobwa muhuje ibyo ngibyo agukunda uko rameki ndakubwiza ukuri iminsi ibiri uzazunshimire ni single connect ushobora kuyidownloadinga muri application za telefoni ukoresha android uje muri Play Store wareke mo single connect yewe no muri Apple Store nuko nguko ubundi rame turagukira kuri iyi mihanda na complain bitwirwa tugushyira ngazi rarangira ngo se nabo ari abakobwa bameze nka Aisha oya aba bametisi aba bazungu bwo Aisha turamugarukaho mu kanya reka tubanze tumenye ibya Aisha Aisha turamugarukaho mu kanya inkuru navuze ngo turaza kuyisorezaho ndakwiyahije uretse gato wisimbuka simbuka umva mwana wanjye ariko Aisha uretse gato ndabonye mu kanya Aisha turamugarukaho mu kanya uretse gato umva binyiga bizamo bana nabonye umuntu wakoze twita avuga mbese ngo ikibazo cya Knowless ngo nta kintu Aisha kivugaho none se ikibazo cyanjye Aisha nta kintu kivugaho amakuru mfite namwe amakuru namenye ariko uramanza tugure kuri ya tweet nshyizeho hejuru ariko ntabwo twayisobanukiwe iyi ngiyi ntata kuyivugaho urayivugaho kandi ujye kwa punditi ukore subscribe kuri YouTube channel ye nshyashya avuye kugiye bamwe yasezeye ku gihe punditi si yakoze iki punditi ninde ziba so ndetse nimba hasoni so punditi ntago mu amakuru mfite ngo impamvu Aisha ya complainings ngo Aisha mu bintu akunda ubundi
urabona abakobwa b'abanyarwanda kazi impamvu bagira ikibuno kinini babaheka mu bitenge urabona umukobwa kuko akundi baheka umwana bakamuhengesha igitenge umwana akirwa mu mugongo ageze kuriya ikibuno kiragenda kikagira nyine tayi kikora neza niyo mpamvu n'abanyafurika bagira ikibuno kinini impamvu abazungu batagira ikibuno babashyira mu buposete akabuno bakacyicaza akakira agahinja ku buryo gukura bidakunda ariko abana b'abanyafurika baramuheka urumva ikibuno kigepi kaza sinzi muri kubyumva Aisha rero yakuranye icyo kibazo ya makuru yamenye mbere yarerewe mu bigo by'abazungu oya yarerewe mu bigo by'abazungu ariko nyine ntabwo yabashe ntabwo ariko Aisha uramuzi nta ntumbaze mbona hariya ntumbaze nko mu mezi birashize nigeze gushyiraho ifoto ye naramupostinze mu postingana na Gisabo Miss Gisabo ariko induri iravuga urukumva ndavuga ngo dore umukobwa dore n'umwari n'abantu bari batandukanye tukiraho ngaho kangaruke rero na meki amakuru namenye ariko baha ntabwo abantu bose uzamura nk'uyu nguyu Maurice arashyanuka amanura ka butindi ntari abantu budahita kuvuga Mike yinjira muri space ahita asaba Mike ntabwo azi ikiganiro ibintu turi kuvugaho urumva abantu nk'aba ngaba bafite indwara nk'iya papi turabamenyereye uyu mandu so urumva ni nka mwiza yinjira muri space ahita asaba Mike so dufite abantu barwaye izo ndwara rero urukumva rabe atarabona ikintu kiri kuganirwaho uyu nguno muzamuruka mvuga ati tanga igitekerezo cyawe reka nguhe urugero abari bose ubaze uretse example uretse gato reka nzurebe ukundi kiyakoraga ku isibo n'ubu aracyakora ashaka gushara be naguze ponete koko ubundi tabara babisa andi mazina senjya mbimenya umunyamakuru wambara neza koko so umva nkubwire rame noneho amakuru mfite nuko byagenze uretse gato waposti itangimana uranyumva ndakumva bwana godfather igitekerezo cyawe ni ikihe igitekerezo cyanjye nuko ibyo bintu by'uko abantu baba babana nkuko nguko noneho barangiza bagashwana donke ikintu navuga muri make sibyo mani purati nyine yatoje nyine nk'abagabo nyine mani yatoje kabisa urakoze cyane aha Maurice fungura mike shago gutanga umwanya aho nta mahoro uretse gato Maurice fungura mike yawe Maurice ko tutakuba Maurice unmute your mike wabibonye aracyafata imyanya yo kwicara ntabwo ari ukwifata imyanya yo kwicara mwiza fungura mike yawe igitekerezo cyawe kuri iki kiganiro turimo njye naje kugira ngo ijwi ryanjye nyine mbe mukobwa nyine muzungu utavuga muri abagabo umwe Maurice uranyumva nashaka ijwi ryagenda ntamumanuye Maurice ntabwo afite icyo abwira abanyarwanda manuka yampanye ubwo yakibura dukomeze rero urumva ndabazi yese ape turimo basimwe turimo yayibura mana reka ntabwo ni izina ry'imana aba bantu arazamuka umugani w'impyisi n'amazi n'abakame mana ibyo ntibiragoranye koko amakuru mfite urumva impamvu Aisha muze kumwumva reka tuze kuri story ya Aisha kubera iyi mpamvu Aisha mwumvise story ze z'umuhungu yakundanye nawe ntabwo ari ubwa mbere uriya mukobwa afite burega mujye mubumva nakuri iki kiganiro cy'uriya mwana w'umukobwa yiga kuri kaminuza urumva yakundanye n'umuhungu amuha n'urufunguzo rw'inzu urukumva areba imyitwarire ya Aisha umuhungu aramutura akamusigira inzu ajya kumuhoza hose cyangwa yapfuye kugenda gusa ni ukuvuga ngo Aisha yaraje gufunguriza asanga landlord yashyize nk'abandi bapanga umuhungu yaramuhunze uko niko kuri iki ni ikiganiro kiri hariya oh yes
umuhungu amaze gukora ubukwe umubano uwo muhungu reka tandatu kinjire mu mano uwo muhungu kuko ushaka gusanga uwo muhungu ari victim Aisha Aisha urukumva ngo yaje guperereza amenya makuru impamvu y'uwo muhungu yamwanze ngo yamuhoye imigendere ye uravuga ukuri ngo aragenda ukagira ngo aragaruka ubwo rero niko kuri kuko umuhungu mujye kureba ikiganiro ariko se reka nze nkibakinire Aisha zana icyo kiganiro hano icyo kiganiro turagishaka kugira ngo tumenye aho reka ngishake cyewe se ko muzi ko ndi umunyarugomo noneho yaje gushaka Irene urumva hari arega yari gucyurira Irene oh yes Nase ntuzi ko ari umugabo we ntabyo narinze mba ndi mu kibare izubaye Irene uyu munyamakuru kazi uyu munyamakuru w'ubwanwa ufite ubwanwa bwinshi noneho Irene ko byamugendekeye Irene uko byamugendekeye ukuntu natangiye inkuru Aisha yari akeneye umuntu umuterura uri kubyumva yari akeneye umuhungu umuterura kugira ngo shape izi ntabwo uri babyo byari gukunda gute se mwese muri indabi ntiyari bibishobore usere kumuterura atafite akaboko kamwe nta mutima mubi no offense muri indabi ntagira ngo mu muhanda amenya na impengekerane uyu mukobwa ni bakobwa bateye nabi mu gihugu God Fabio ntagari uyu mukobwa ni mwiza bro umukobwa ni mwiza uyu mukobwa bagira ngo ikibuno yakikereye gitose yareka rekuramenya umukobwa ni mwiza aho turitandukanye munzanire ya mafoto ye aho turitandukanyije uyu mukobwa ni mwiza cyane uyu mukobwa afite ikibuno bagira ngo akikereye gitose ibyo ndenda guhakaniye hari umushenzi wanditse kuri Twitter ngo mureke duteranyirize Aisha tumuvane mu makariso y'ingwe ngo yambara amakariso y'ingwe yatugenda no gusebanyije ntabwo abireke mana aho bigeze nta misebanyirize kuza kwita abantu ibimonyo uyu mukobwa yararezwe yarorowe izi ni ingaruka zo kumva none se umuntu wabatoranyije se basi we ameze gute urumva wararenze cyane ariko yani munzanire ahubwo space irahindutse umwana mu gitondo ahakase ku zuba wabona yicaye yani wari wamubona yicaye oya ntabwo namubonye abogaga abashinzwe umutekano ariko mwebwe umugongo urakwishe nanjye uranyishe umugore ari mbese ubundi agatabo abagabo ntibari ariko arubaha kujya ku uretse gato ibi bintu ntabwo dushobora kubyumvikanaho munzanire amagweja hano amagweja n'iri jambo igweja ntabwo nsobanukiye ngo risobanuye iki munzanire amagweja baha nyandikiraho amagweja aho hejuru nk'aho umuntu uzi ikinyarwanda mureke isi pesi tuyisesengure
dusesengura amagweja n'ibimonyo hanyuma CTU niba ari CTU CTU niba ari CTU tuze kubirebera hamwe. Ndi gushaka ikiganiro yakoze kuko agikoreye kwa Irene. Yagikoreye kwa Irene ndi kureba ibiganiro byose uyu mukobwa yakoze. None se ibiganiro by'uyu mujene biri hehe ko ntari kubibona abahungu? Munshakire irindi zina rye ni irihe? Ase ndi kwivugisha mwo kazongwa mwe mbamanure. Cyangwa ngo ndi kumvita. Yitwa Aisa. Arame kimurahari cyangwa mpere kuri umwe. Kuyu nimeze nka marobo. African bo. Yo, nari je kohereza amagweja man. Ese yo link rafite ya magweja? Ya ndakahambirwa. No ndavuga nkuru kwivugisha abo mwabaye muti. Baha. Ariko murashaka yo link. Jera reza mutse mubwire inkuru za Kaminike ku na karere ka Nyarugenge. Mutatu yobye. Ntabwo waturagaruka ndagura make kandi inkuru ni nyinshi y'umuntu. Rame tubwire mwana mugiye barimo barashaka uwo muntu. Amagweja. Ese amagweja sinazi ko ari ijambo. Amagweja ni ijambo ry'ubudodo abashinwa bakoragamo impuzo mu gihe cy'ubukonje. Ni ibiti bahinga oya ni udusimba tunnya indodo ariko ari ibiti nyine bahinga none ibyo biti bigakuru bikaba ari byo byororerwa mayo magweza none bitatangira indodo amagweza ni udusimba tunnya indodo nibyo ibyavuze nibyo ni udusimba tunnya indodo none izo ndodo bakazikoramo No way. Murambeshye. Kaze ndeba ayo magweja. Ibi bintu birababaje. Tugiye kubiva imuzi. No way. No. Ronda babaye abaki godfa bame amagweje urayazi amagweje ni bwa busimba mane buni nyindodo mumpi foto yayo mumpi foto yayo ngiye kubigira serie ngiye kugira personal aya na mpamvu mane na mpamvu burana yivugiye yiterera brag Bireke mane. Oya, aho ngiye ndaje muri libo. Uwo muntu ni nde muntu ufite amayiko ufitemo abantu bari kuganira iruhande. Oya, ahubwo iki kibazo tugomba kugita oya, ibi ngibi ahubwo mbigize serie. Urandebera ubwanga ati. Kumba ya niyo magwesha. Ubu nyine ahubwo kubigira pasano niko kumwereka ko harano yagukomye. Niko nje birekareka nje biboni yahangara reka tubigire serie. Ariko tugaruke mu karere kanya tugaruke Nyarugenge. Ubundi iri account ni yande Rame. Aho hehe. Mama ni bya cyacya account sinzi nyiracyo. Nyarugenge kwisonga ni account y'umuntu kugiti cye ni bimeze bite? Catfish man. Ni catfish. Iki cyangombwa yashyizeho ni cyande mane ngena naho nabyo nigendera sinanakomeje icyemezo cy'imyifatire iki cyemezo kibaho se eh icyemezo cy'imyifatire ni nkubu ari bigiye kujya bitangwa ku mbuga nkoranyambaga sinzi uzajya aho ngiye ngomba kuba imyitwarire myiza ngira ngomba kuba mubayitanga ariko sha Mukuza se hano urabatiza hano hari umuntu uhabatisimo ndi Godfather hanyuma ambassador mbere yuko ndabona wugiye kutuzanira amatiku ya platini so reka tugaruke ku magweja mumbi foto ya Aisha hagira umuntu unyoreza ifoto ya Aisha iteye ya indi yambaye akabutura k'umweru
Mumbe ifoto ya Aisha afite akantu kumwe yambaye akabutura kumwe. Mani mupo abamuvuzo birahagije mani. Oya ntabwo nibwo nje. Mumbe ifoto ya Aisha mwo kabyaramwe muyinyoherereze. Mani heza byarangiye mani. Ayikuga undi wa City. Umwe ngukunda ukunda City yo. Mumbe ifoto ya mumbe ifoto ya ntuzi ya Aisha. Udabyegereje umutiyo. Ariko ninde muntu ariko so umukobwa uzi ninde. Uraho ye muko. Turamurambiwe. Yego ko usengerera meki turambiwe usiribateri bwe. Uziko